Kumbwira ko uri mwiza. Undi muntu uri inyuma ni mami wenyine. Chérie, uzi ubwiza ufite ukuntu bungana? Sha, wagira ngo Imana yakuremye ku wa mbere. Sérieux? Imaze nk'umwaka wose itongera kurema. Noneho wowe njya mbona wagira ngo Imana, ahubwo si Imana yakuremye kuri Noheli. Oh chérie, wapi. Yego, niko mbibona. None se chérie? Karame. Sigaye urankunda koko? Ngenda gukunda cyane kandi cyane bro. Sure? Hano. Karame. Ukoze kunyakira nishimye. Urumva wishimye? Nishimye, mfasha kandi. Oya, ntabyo. Merci. Oh, nawe chérie. It's okay. Then rero ndabona amasaha njyanye. Sha, kandi umunota ngiye umwe wonyine. Gutegura amafunguro mami nyine asange ateguye, ntabwo urabona, urabizi ko byadutunguranye. None se chérie, tuzongera gutegura guhura ryari? Ah, ni ibyawe nk'umugabo. Uzi ko meze nkaho neza neza meze nk'umuntu uri mu nzozi? Ye. Kanguka. Ahubwo uzi ubwo uramutse nawe ubyutse ukabona umumarayika mwiza nkawe cyangwa wicaye iruhande. Wenda nanjye banza bitanambere. Sha, ndaje, ninsohoka ndafata amazi nimeneho ndebe ko ntarindya. Wapi. Eh. Ngaho rero merekeza dore kanseri. Chérie. Karame. Ndagukunda cyane. Nanjye ndabikunda. Cyane. Cyane kandi. Okay. Kurenza uko ubitekereza. Chérie. Karame. Numva gutagenda. Okay, twese twabyifuza ariko it's time, n'igihe tutarabana tuba tugomba kumanaginga igihe cyo gutsinda. Okay, ntacyo, reka mwerekeze. Nyine mpamagara Aphrodis aza gusezere, ariko nyine nshaka kuba nari ndi kumwe nawe nemeze nk'uri muri rya joro bavuze. Bavuze ngo ni irihe? Igenda bavuze tuzajyamo kumperuka. Sure. Aphrodis. Nanjye njye noneho uburyo nimba ntabwo wabyumva. Frodi. Uzabibaze Imana. Wari usezera umushyitsi, hmm? Uzabibaze Imana uburyo nari ndi kwiyumva. Uze kwiherera bibaze Imana. Sure. Njya guhishurira, njye ntabwo nabasha kubiguhishurira. Ah, chérie, nawe. Abagore. Shanga umushyitsi rero ndashaka gutaha, yari yanze kugenda utamusezeye. Umushyitsi mwiza rero. Urukundo ni rwiza. Namwe muzadusiga. Kandi mwakoze cyane. Ariko umutima urasha nkitabirire. Urukundo ni rwiza, genda ruzi, ariko rumva ute umutima wanje usuze ndaguseka kuri call. Twari turi kumwe. Nabikunze cyane. Imana ikunda abagabo zikuki ibinini, urukundo rwa mbere koko ndebe ko yarenze uburyo n'uyu sha, ndabona yarenze kano y'ubwo muvugisha ni umuzungu. Umva sister, yewe akuvugisha gatoya, siba ntacyo gutwara. Meze bite se? Meze neza. Kuri yawe ra? Ni meza. Urugo ni hafi se? Urugo ni hafi? Ubu iwanyu ni he? Ni hariya hirya. Okay, nanjye mu rugo ni hafi. None se ko nitwa Ganzo, witwa nde? Nitwa Nadia. None se sister wanjye, ko numva nshaka kumenya nawe bigiye kure se? Ntacyo bitwaye. Okay. Ariko wambwiye ngo witwa Nadia. Nadia, wampa namba zawe se? Za telefone? Sha, phone nayo nyisize mu nzara, umuntu yayimerekeje. Ahubwo iyo wazandika ukambipa, nagira ngo nkaguhamagara. Ndambwira. 073, Nadia. Karame. Sha, rero byari byiza nyine guhura nawe, kandi bizaba na byiza cyane nitwibwirana tukamenyana bigiye kure. Ntacyo bitwaye. Okay? Sawa rero, kangere mu rugo. Sawa, nta kibazo. Kandi merci tu. Shamva ko bavuga noneho. Sha, wowe noneho ndamutse nkushyizemo neza ukajyamo, sha Ganza, naba ntwitse, ndakurahiye. Dore umubebe, nkufatishije gatoya. Nyagasani, none wumva ko bavuga ngo Ganza, ngo Ganza, ngo Ganza. Sha, nahita ngeze aho nkageze aho nkahita mpfundikira, wagira ngo neza neza Imana yakubumbye mu ibumba abandi itababumbyemo. Neza neza wagira ngo yarishyize mu itanu, irabanza iragenda, iraritwika, rirashya, rirahora. Imaze no kurihoza, noneho ihita ibona kukubumba. Ntacyo, kanze ndebe ko akanimero kawe wagashyizemo ubundi. Yes? Meze mute? Turaho, tumeze neza. Bita bande? Nitwa Nadia. Okay, nanjye nitwa Aphrodis. Ganza ari hehe? Anza sohotse hanze gatoya. Muhamagare. Nta kibazo. Ganza! Ganza! Umwana, umuntu ugushaka. Arimo urava ariko. Tumeze neza, mwe mumeze mute? Natwe turi abana. Ino sura y'umushyitsi. Kugenda. Chérie, umeze ute se? Meze neza. Narenze kuri buyobe. Ntabwo nabona. Ndabona ufata kabisa. Umeze ute se? Meze neza. Andi makuru se? Ni meza. Se kuki uba waje utambwiye, mwana? Eh? Kuki waje utanteguye? Se ni ngombwa kandi narahamenye? Okay, nareka. Andi makuru se, chérie? Amakuru ni meza. Sure. Asha, umukobwa mwiza nawe. Siko numva ko turi buze, mwana. Yego se? Oya. Ubwo uzi wa munsi duhura. Sha, niriwe meze nk'umuntu uri muri yerekwa, ndakurahiye. Sha, wumve ko nyine n'isura yawe nese nyishushanya nyine tu. Ni gukaza. Ariko ko mbeshye se bimarira iki? Ese nkushushanya. Ese chérie, wari uje ngo dupange kuri ya gahunda yo kubana? Okay. Nyine njye numvaga itariki yaba nziza ari nko wenda nko kuri 15 z'ukwa karindwi. Z'ukwa karindwi. N'ubundi ku gihe cy'impeshyi. Si byo byiza? Ibyo biba ari byiza. Ese chérie, twakire iki se? Icyo mufite nta ndacyakira, nta kibazo. Okay. None se ntabwo bikubangamiye ko izo tariki? Oya, kubera ko aba ari ku mpeshyi, n'ubundi nicyo gihe cyiza ubukwe bubera. Okay. Ntacyo biba bitwaye. Ah, chérie, wowe wagira ngo neza neza wari uzi ko ndi kugutekereza neza neza neza. Nari ntangiye kwibaza nkavuga ati: "Se chérie wanjye uyu munsi ko atigeze amvugisha?" Kumbi wapanze kuza kunsura. Chérie, ese Aphrodis mwe musanzwe muziranye? Aphrodis nabonye ari ubwa mbere mubonye. Sure. Nagize ngo niwe wahamagaye ngo munkorere surprise. Oya da, oya. Chérie, ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. Sure. Okay. Nah, bimwe rero. Ese chérie, hano hantu wahabonye ute se? Ndahabonye neza, harakeye, hameze neza. Wahishimye? Rero vuba aha ngaha haraje haba iwawe. Hano naho uba, naho ukodesha ariko? Sha, naho nkodesha tu. Ariko nyine ntabwo nteganya kuhava vuba. Ntabwo ari iwawe. Oya, ariko n'ubundi ni iwanjye, so Aho sinishyura. N'ubundi ubwo ni iwawe. Ariko nanjye hariya hepfo hari ahantu ndi kugashyira. Gusa nyine ntabwo ari nk'iyi ngiyi, ariko Birumvikana. Shaba nanjye numvaga uyu munsi nakwishimiye cyane. Yego, nanjye. Shobora munsi wa mbere duhura numvise mfite ubwoba. Yego. Noneho nkuvugishije, mbonye mvugishije kabisa, cyaza rwose pe. Rero ndabona amasaha ageze, reka ntahe. Kesheri, nta kibazo, kananjye mwerekeze ku bindi, ni kuri phone. Nta Gusa nyine bibi, tu ubwo nta- nizere ko iriya atari iki nyine twayemeje. Oya, nta kibazo, reka. Haba umunsi umwe Nta uzaze kibazo. Chérie, umunsi umwe uzaze unandaze. Umunsi umwe uzaze unandaze. Oya. Kubera iki? Gusa ni byo. Byaba byo, chérie. Kandi Ese ubundi ibyumba si ibyanjye? Kandi ubukwe ari mu kwa 7. Narakoze, niwaza n'ubundi ko ubukwe buri vuba. Mbese ntiwategereza? Oya, se chérie, ese si ibyanjye ma? Si ibyanjye ma? Ariko nyine igihe ntabwo kiragera. Ok chérie, ntacyo, ntaribi. Nanjye ndashaka kugira nyine numve, ariko nyine ubwo nyine ubushatse kumbwira ngo nshonje n'ishiri. Cyane. Tugende, ntacyo muherekeze, kuko nyine numva ngo wenda wampa nk'indi minota 30 turi kumwe. Igihe ni vuba, reka mu kwa 7 kugira ngo ni kera. Cyokoza ntabwo ari kera, Ni chérie. vuba pe. Ntabwo ari kera, gusa nyine kuri njyewe, ewa, ni nko gutegereza indi myaka n'ubundi nk'iyo maze mu buzima. Ngo amezi angahe yonyine koko? Ndumva ari ejo bundi. Ah, chérie, ntakundi nyine, ubwo ngubwo niba ariko byanzuye nyine, ariko nyine hasi wenda umunsi umwe uzaze ndazi, uzi ko neza neza byaba bimeze nkaho ntazajya nkanguka nkagira ngo neza neza urumuri rw'izuba rwimukiye ku buriri wanjye. Mva, ni vuba rwose, nta kibazo. Sure. Ah, Nuse Gikundi, abo bashyitsi ubwiye mama bagiye kuza haba harimo wa musheri wawe? Oya, ni abasisita nyine bari aho gusa gusa gusa, ni inshuti zanjye. Wabona ari urebye ukuntu ubwiye mama uri guseka, wabona arimo. Oya, ntabwo ari bo gusa, nabo hari igihe bazaza. Bazaza se ubwo nka ryari? Ntabwo ndamenya igihe, gusa nyine biri hafi pe. Aho umuntu wagushajije Akaryo. umuntu wagushajije wanga urirwaza akaryama, nkoza ibintu byombo byenyine nkateka, wowe uri aho ngaho ngo Byaceceka ntabwo byakubabara. Sha, nategereje uwo muhungu wakurwajije umutwe, yaho uri uri kwivugisha umuhungu wawe, cyangwa waba utari kwivugisha uri muri Byaceceka. telefoni ngo hi hi hi. Cyane. Uramukumbura, mu kanya araje, uba ugiye muri telefone, uba urarwaye. Ko Mana, ahubwo icyo cyagenze kiruzura ryari? Gikundiro, mwiriwe. Mwiriwe neza. Mbese Gikundi, bite? Ni byiza. Uyu munsi wawe wagenze neza? Wagenze neza pe. So, none se ya gahunda twari dufitanye yo kujya kutwereka fiancé wawe mugiye gukorana igikwe? Ahubwo Nadia ko yari yambwiye ko ari buze, byagenze gute? Iyi Nadia nyine hari ahantu bamutumye hariya ku isoko gato, turamutambukana. Njye yarambwiye nze ndebe menye niba ufite gahunda ko ifatika, duhita tugenda tumutambukane tugereyo. Turajya kumunyura hanyuma tugende. Yego. Gusa shima nyine yari yambwiye ko ari buze, sinzi uko byagenze gute. Nadia. Nyine bamutunguye mu rugo iwabo, bamutunguye baramutuma. Twari twamaze kwitegura, bahita baramubwira najya ku isoko. Nyine nanjye mpita ndabyumva ko ngomba kuza njyenyine, ariko tukamutambukana tukajyana. Ntugire impungenge, turajyana. Nta kibazo nyine, ni uko ubyihangana. Turajyayo se? Turagenda mu kanya, nta kibazo. Gusa reka mbanze muri tugenda. Okay, ntari wowe, tunganya ibintu vuba uze tugende. Ndumva ibyo ngibyo banabibika tukabitunganya tugarutse, aho kugira dutahe nijoro. Sha mwana musa, sha nimugoroba nararyamye ndarota, ndota inzozi mbi. Narose meze nk'umuntu wakurikiwe n'abazimu, ndakurahiye. Byagenze bite se? Sha byihuse. Akiri mwana utazamfana. Umuntu ukomanga se? Si sha, bagiye kureba abantu bari komanga amazi. Okay, nayo no, oh, muri aka kajiri gato. Sha nawe wiyambarishijwe nk'abasore b'ubu. Neza. Ushyira aho hirya gatoya. Reba amakubanga. Mva harimo n'ibifaranga ariko ra. Ah, sha byihorere. Cyane. Cyane. Meze neza? Meze neza cyane? Tugende rero. Okay. Sha, Ganza urabizi se? Ese zikumeho pe. Bigenze bite se ahubwo ko utamuhaye kare umuntu wakomanga? Zikumeho kabisa. Bigenze bite? Urabizi se? Eh. Ahaha, ibyo ugiye kwibonera kabisa. Eh. Zikumiyeho. Gute se? Gabanya imikino ma. Ambare gasha. Bya bintu by'iseriye. Ntabwo njyewe ni gute njyewe amafaranga nkorera buri muntu wese umunyerondo, umunyabishingwe, buri muntu wese. Reka wubwire. Gabanya imikino uyu munsi. Ah, kare, Buriya kare. inshuro gabanya imikino. Ahubwo se umuntu ugikomanze kutamuhaye karibu? Yahaha. Shaho umuntu karibu Ibyo mani. ndikubwira mani nibyo. Uha umuntu Gabanya imikino kabisa. Weho umuntu karibu. Sawa? Azenyomeye akasha ibaze ganza zanyobeye ntubwenge mfite. Reka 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 reka, ntabwo bishoboka. Reka reka. Kurumva bishoboka. Ni wowe? Eh? Inde? Inde? Ikindi kubona. Inde? Umeze neza? Umeze neza? Urarwaye utigeze umpamagara ngo ubimbwire. Honey, byagenze bite? Shu, ibi ni ibiki ndi kubona ahangaha? Ese ko udasobanura ibyo ari byo? Sobanura, ibi ni ibiki turi kubona? Chérie. Eh? Nguki? Ariko noneho nakumira. Biki? Wowe. Ariko noneho uyu niwe tuguherekeje kureba. Uyu niwe tuguherekeje. Yaratunguye se? What? Ariko ahubwo we. Icara hariya turebe. Noneho we, ariko. Uriya. Uriya. Eh? Nawe niwe wambwiraga muri gupanga kubana mu kwa karindwi. Uyu. What? Uyu. Inde? Inde? Uyu. Ntabwo ndi kubona. Ngo iki? Nguyu Uyu ni chéri wawe, uyu ni chéri wawe, uyu ni chéri wa mukuru wawe. Cyane rwose. Twari Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Twari ibintu gake. Uradufata uradukina umupira twebwe. Twari ibintu gake, twari ibintu gake. Ariko ngo tuzashyingirwa nawe mu kwa kane. Uyu. Mufite ubukwe, burya mbwiye ko mufite ubukwe ryari? Ubundi se, ubundi uyu nguyu muzi wowe? Kubera iki ubundi? Ngo iki? Ubu ari kuvuga iki? Ceceka, ceceka, ibyo ni ibiki? Mva mani, tujye inama, ntimukajye mudukina, ntabwo turi iki, ntabwo turi imipira. N'ubundi nabitekereje. Ubu ngubu watinyuka ukadukinisha abantu bafite imitima. Tuzagutse kugira ngo tujye inama, nta mwanya wo kuguririra dufite, igihe twakwingingiye kirahagije. Ese ubu nta n'isoni ufite? Nta soni ufite? Uyu ni chéri wawe cyangwa ntabwo ari we? Murakundana? Njyewe twari Murakundana cyangwa ntabwo mukundana? Turakunda. Ni wowe aje kutwereka. Twese twari iwawe, ariko narumwe. Ngiye, turakundana cyangwa ntabwo dukundana? Turakunda, turakunda. Murakundana cyangwa ntabwo mukundana? Turakundana nawe. Fata amakuru, fata amakuru. Ngo ni iki? Mwamuretse Faradisi we, Faradi. Unyurwa n'iki? Tatabara. Unyurwa n'iki? Tatabara we. Unyurwa n'iki? Aba. Tumuzirike, tumuzirike. Mwamuretse, mwamuretse.